mbere yuko mvuga uyu munyapolitiki reka mbanze mukuri risaruti muremi ngofero gato Che Guevara wa Afrika amazina yenyayo ni Thomas Isidore Noel Sankara yari mwene Marguerite Sankara ndetse na Sambo Joseph Sankara yavuzwe itariki ya 22 z'ukwa 12 umwaka w'1949 atabaruka ku itariki ya 15 z'ukwa 10 umwaka w'1987 ise wa Sankara yari yararwanye mu ntambara ya kabiri y'isi ku ruhande rw'Ubufaransa aza no gufungwa n'abanazi Thomas Sankara waririmbaga muri korali icyo gihe akiri umwana n'undi mwana wese ukiri muto Sankara yiyumvagamo kuzaba umuganga gusa Sankara umuryango we wamushakagamo umushumba wa Kiliziya Gatolika akajya kwigira ubupadiri ibi byose ntabwo byamushobokeye kuko yagiye kwiga mu ishuri rya gisirikare riri mu murwa mukuru wa Ouagadougou Thomas Sankara arangije amashuri yisumbuye ku myaka 19 y'amavuko yakomereje mu gihugu cya Madagascar amashuri ye yaje gusubira rero mu gihugu cye mu mwaka w'1972 ndetse nyuma y'imyaka ibiri aza kurwana intambara yahanganishije Burkina Faso na Mali bipfa imipaka nubwo Thomas Sankara yigaragaje muri iyo ntambara ntabwo yemeraga abashozaga iyo ntambara kuko ari intambara itari ifite ikintu igamije kubera kutumvikana n'abakoloni aho yavugaga ko umuntu ukugaburira abashaka no kugenga ukubaho ibyo wakabyanga Sankara yaje gufungwa ahare kuriwe wari umuyobozi wa Haute Volta Blaise Compaoré ategura coup d'état yaje gutuma Thomas Sankara aba umuyobozi wa Haute Volta ari mu kwa munani ari ku itariki 8 mata mwaka w'1983 ku myaka 33 ku buyobozi bwe yaranzwe no kurwanya ruswa gutera amashyamba kwiga ku burezi n'ubuzima nk'inkingi y'uburambe nyuma y'umwaka umwe no kuvuga mwaka w'1984 yahinduye izina rya Haute Volta iba Burkina Faso yakomeje no kuzamura icyubahiro cy'igitsina gore abakangurira gukorera no hanze y'igihugu by'umwihariko kandi bakaguma no mu ishuri nubwo baba batwite Sankara yabaye uwa mbere muri Afurika winjije muri leta abagore ku bwinshi kandi abinjiza no mu gisirikare Sankara ku ngoma yaranzwe no guharanira ukuri kandi akikoma bagashaka buhake bakandamizaga abenegihugu Thomas Sankara kandi yaje no kugabanya umushahara we kugeza ku madorari 150 ku kwezi yaratunze imodoka imwe amagare ane na gitari eshatu yakunzwe kwita Che Guevara w'umunyafurika igeze no gusurwa na Fidel Castro mu mwaka w'1976 Thomas Sankara yagizwe umuyobozi w'ikigo cyigisha abakomando kiri mu majyepfo ya Burkina Faso gusa muri iryo shuri bari barakoze ikintu kimeze nk'umuryango icyo gihe Thomas Sankara afasha Blaise Compaoré kwinjira muri uwo muryango abifashijwe n'uwo muryango yaje kujya ku butegetsi azana umugambi rero wo guha nyina abaturage ba Burkina Faso kubaho neza ubwo nari ngarutse inyuma gato y'ukuntu nanone yageze ku butegetsi ari Blaise Compaoré nanone umufashije yakangurira abaturage ba Burkina Faso kuba heza akabubakira amazu bakagira ubuzima buzira umuze muri urwo rwego rero yashyizeho gahunda zo gukingira indwara zitandukanye Sankara yubatse ibikorwa remezo bitandukanye kuko yari afite gahunda yo kubaka amazu menshi yubatse inganda zikora amatafari azakoreshwa mu kubaka izo nzu mu rwego rwo guca akajagari yubatse imihanda myinshi kandi byose bakabikora nta nkunga y'amahanga basabye yagize uruhare mu guha uburenganzira abagore impinduka rero Sankara yari atangiye kuzana mu gihugu cye zatangiye kumenyekana ku isi yose by'umwihariko muri Afurika abenshi mu bategetsi ba Afurika basaga nk'aho hari ibikoresho by'Ubufaransa bagize ubwoba bakeka ko abaturage babo bazabasaba izo mpinduka zakorwaga mu gihugu cya Burkina Faso nyuma y'uko rero François Mitterrand wari perezida w'Ubufaransa asuriye kino gihugu intambara hagati ya Thomas Sankara n'Ubufaransa yari itangiye abaturage bari batangiye rero kutumva neza politiki ye ndetse bigaragara neza ko iri kubangamira abakoloni b'Abafaransa by'umwihariko
Sankara rero yakomeje kwamagana ubwicanyi bwakorerwaga muri Afurika by'umwihariko Afurika y'Epfo ariko François Mitterrand agaragaza ko nubwo Sankara haranira impinduka arahanagira akarengera akandi kantu wazirikana kuri Sankara nyuma y'uko ubutegetsi bw'Ubufaransa habayemo impinduka maze umubano w'ibihugu byombi urushaho kuba mubi Perezida wa Cote d'Ivoire Félix ashaka uburyo yakora ku butegetsi Thomas Sankara gusa n'ibyatinze kuko yifashishije Blaise Compaoré wari inshuti ye akadasohoka ku itariki ya 15 z'ukwa cumi mu mwaka w'1987 Thomas Sankara aricwa yicirwa muri coup d'état yateguwe inashyirwa mu bikorwa n'uwahoze ari inshuti ye magara Blaise Compaoré zimwe mu mpamvu yatangaga ngo nuko Sankara yarimo kwangiza umubano wa Burkina Faso n'ibindi bihugu cyane cyane Ubufaransa na Cote d'Ivoire Blaise yahise asenya ibyiza byose byashyizweho na Thomas Sankara Burkina Faso isubira mu bubata bw'ibindi bihugu n'imiryango iri ku rwego rukomeye rw'isi itabaruka rya Thomas Sankara wari umaze imyaka inayobora yivuganywe n'umwe mu basirikare yatoje biteguwe n'uwamufashije kujya ku butegetsi yari inshuti ye nyine Blaise Compaoré yapfuye agiharanira ubwigenge ndetse no kwishyira ukizana kw'abanyagihugu ba Burkina Faso ndetse n'Afurika muri rusange nyuma y'urupfu rwe umuryango wa Sankara warahizwe umugore n'abana bahungira mu mahanga amahame ya Sankara nuko nkuko byagiye birangira ariko yari intwari ya Afurika amwe mu magambo Sankara yagiye avuga yahinduye ubuzima bwa benshi nawe yahindurira ubuzima bwawe niba uri tayari n'amagambo yavuzwe na Thomas Sankara hano mu nzu y'ibitabo twagiye Thomas yigeze kuvuga ngo umuntu ugutunze yabasha no kugukontorora buri wa muntu ugw'ibyo kurya yabasha no kugenga ubuzima bwawe ariko ikintu kibabaje no gukontororwa n'umuntu utanagutunze bwo ni ububwa uzi umuntu uguteza ibibazo nandi kinakumariye mu buzima hanyuma yaravuze ngo nampindura amatwara nyayo ibaho itabayeho kubohora abagore nampindura amatwara nyayo ibaho itabayemo kubohora abagore Thomas Sankara yaravuze ati ndasaba amaso yanjye n'ibirenge byanjye kutazigera binyobora muri sosiyete aho kimwe cya kabiri cy'abantu bacecetse abantu batajya bavuga sosiyete ibamo abantu bafite ubwoba bwo kuvuga hanyuma Sankara yaravuze ngo nta bukoloni bubaho burenze kuba muri gahunda y'abagabo bake ku isi bashaka gutegeka abantu bose aba bagabo bakoresha uburyo bworoshye nk'inguzanyo n'imfashanyo z'ibiryo buri umuntu ukugaburira abashaka kugukontorora abashaka kukwereka ko uri munsi y'ibirenge bye ku rundi ruhande ashobora kugaburira akugirira neza ariko hari urwego noneho bigeramo akagukontorora uko yishakiye hanyuma Sankara yaravuze ngo impinduramatwara yacu ntabwo ari amarushanwa ntabwo ari intambara si no gusebanya ahubwo impinduramatwara yacu ni imbaraga rusange zinyuze mu kuri mu kurengera inyungu z'abaturage bacu Sankara yaravuze ngo isi yose ikwiye kureka gufata abagore nk'ibinyabuzima by'imibonano mpuzabitsina gusa imyumvire y'umugore ntabwo ari umusaruro w'igitsina cye gusa icyubahiro cye agikwiye mu mibereho yose ndetse no mu mbaraga z'imiterere ye Sankara yashyigikiraga abagore cyane noneho muri biriya bihe bari barakandamijwe cyane hanyuma Sankara yaravuze ngo ugomba guhitamo hagati ya champagne kuri bake cyangwa amazi yo kunywa kuri bose wowe wahitamo iki hagati ya champagne kuri bake cyangwa amazi yo kunywa kuri bose njye nahitamo amazi yo kunywa kuri bose harimo abantu bashaka kwikubira agashaka kunywa champagne wenyine kandi agasangiye amazi na benshi Sankara yaravuze ngo kugira ngo ugere ku mpinduka zikomeye ugomba kugira ubutwari bwo guhanga ejo hazaza ubundi iri naryo jambo nakwifuza ko abantu mwese muri kumviza ibitabo none aha ngaha mwasigarana tugomba gutinyuka guhimba ejo hazaza narasoma amateka ya Sankara ntabwo nari nakamenya ikintu bino bintu bishatse gusobanura ejo hazaza ntabwo ari deste ntabwo ari igeno kubera ko ejo hazaza wahahindura uko ubishaka ushobora guhimba ejo hazaza hawe uko ubishaka kandi watangira kuhahimba none aha ngaha ejo hazaza hawe hashobora kuba heza uhahimbye wowe ubwawe wahahimba
abantu benshi kino kintu ntabwo bakizi, ntabwo bazi yuko ejo hazaza wahahimba. Ushobora kubaho ubuzima bw'ubukire wahimbye none, himba ejo hazaza heza. Hanyuma Sankara yaravuze ngo kubaho k'umugore kugabanyijemo ibice bibiri. Abagore baragowe byahatari, umva, kubaho k'umugore kugabanyijemo ibice bibiri. Abagore ko bakera para b'iminsi. Kubaho k'umugore kuri Sankara kugabanyijemo ibice bibiri. Hari ubujya kuzimu bw'imibereho ye buringanijwe gusa no kwihangana gukomeye kugira ngo abane neza n'umuryango w'abantu, kugira ngo ahuze ubuzima bwe bwite n'ibyo abagabo basaba, ndetse no guhuza kwigomwa byinshi kugira ngo adateshe ubuzima bw'agaciro. Abagore baritanga bikomeye. Urumva ibyo bintu byose biri ku mugore. Sankara yaravuze ngo ntushobora gukora impinduka zifatika udafite ubusazi muri wowe buri ku kigero cyo hejuru. Kandi ibintu byose byagiye bigerwaho, byagiye biva ku bintu byo gucanganyukisha ubwonko, ubwonko ukabukoresha abantu bakagufata nk'umusazi ariko wowe uri ku kintu cyawe. Yigeze kuvuga ngo byasabye abasazi b'ejo hashize kugira ngo tubashe gukora neza cyane uyu munsi. Ndashaka kuba umwe muri abo ngabo. Tugomba gutinyuka guhimba ejo hazaza. Hari igihe buriya mu buzima uba ukeneye uko ushekingisha ubwonko, ubwonko bwawe bugakora cyane, washaka bakakwita umusazi ariko uri guhimba ejo hazaza hawe. Niko bimeze, n'uko ubuzima bumeze. Hanyuma Thomas Sankara yaravuze ngo kora ibishoboka byose ibikorwa byawe bijyane n'amagambo, cyangwa se biruta amagambo. Kora ibishoboka byose ibikorwa byawe bijyane n'amagambo, cyangwa se biruta amagambo. Ariko igihe amagambo yawe yarusha ibikorwa, isi iba yakunaniye. Iri naryo ni rimwe mu majambo mwasigarana yavuzwe na Thomas Sankara. Kora ibishoboka byose ibikorwa byawe bijyane n'amagambo, cyangwa biruta amagambo. Ariko igihe amagambo yawe yarusha ibikorwa, isi iba yakunaniye. Thomas yaravuze ngo ntuzigere ugira isoni zo kuba umunyafurika, ntuzigere ugira isoni zo kuba umunyarwanda. Yaravuze ngo umuntu utagutunze ntacyo ashobora kugusaba. Ubwo se waza umubaza iki ubundi? Kutamutunze, umuntu utagutunze akubaza, akubuza ibyishimo gute? Patro utakuzamura ababazwa n'ubuzima ubamo gute? Umuntu udafite ikintu avuze ku buzima bwawe ababazwa n'ubuzima ubayemo bwawe gute? Umuntu utagutunze ntacyo ashobora kugusaba. Waza umubaza iki koko? Sankara, waza umubaza iki? Thomas Sankara yaravuze ngo ubusumbane bushobora gukurwaho gusa hashyizweho umuryango mushya, aho abagabo n'abagore bazagira uburenganzira bungana. Ibi ngibi mu Rwanda barabishoboye. Yaravuze ngo ndifuza ko ngo abantu bazanyibukira ku kuba narabayeho ubuzima bwafashije ikiremwamuntu, buri wese nibyo yakifuje. Arongera avuga ngo ikintu cyose ubasha gutekereza gishobora kubaho, buriya nta gitekerezo cy'amayobera kibaho. Burya biriya byose wita amayobera bishobora kubaho, gipfa kuba wagitekereje. Ikintu cyose ushobora kwimajina gishobora kubaho, upfa kuba wagitekereje gusa. Yigeze no kuvuga ngo Che Guevara yatwigishije ko dushobora gutinyuka kwigirira icyizere muri twe no kwiringira ubushobozi bwacu. Sankara yaravuze ngo umusirikare wese udafite ubumenyi kuri politiki akwiye kubihanirwa kuko ni icyaha. Yaranavuze ngo mu gihe abaharanira impinduramatwara nk'abantu ku giti cyabo bashobora kwicwa, ariko ntushobora kwica ibitekerezo byabo. Yaravuze ngo abanzi b'abantu ni abakomeza kuba injiji. Buriya udashaka kumenya ugashaka kwigumira mu bumenyi bwawe busanzwe, uba uri umwanzi w'abantu. Umwanzi w'umuntu ni wa wundi udashaka kwiga ibintu bishyashya, n'ushaka kugendana n'abandi. Abantu bose bari kwiga ibintu bishya, ariko wowe ushaka kuguma hahandi hawe. Uba uri umwanzi w'abantu kuko utuma badatera imbere, utuma batagera imbere, ni wowe ubadindiza. Mu magambo yose Sankara yavuze nasoreza kuri iri ngiri. Yaravuze ngo iyo abantu bahagurutse gukandamizwa bihinda umushyitsi. Nibyo nimo nababwira ngo iyo uri nyakamwe isi irakubona, isi irabogama iyo uri nyakamwe, ariko iyo muri kumwe murayivunjira. Iyo abantu bahagurutse gukandamizwa bihinda umushyitsi, iyo mufatanyije ubukene buhinda umushyitsi.